ibikorwa bibyara imisoro kandi imisoro ikabyara ibikorwa ndebera umutamenwa wanjye ariko tekereza kinzu ya miliyoni zingahe 20 n'izindi kamari yicayemo iyo bitava mu musoro tuba twarabibonye imiterere y'u Rwanda igaragaza ko yugana mu burengerazuba bwarwo hagaragara imisozi ifite ubutumburuke buri hejuru ubundi ukarangazwa n'ubwiza bw'ikiyaga cya Kivu gikora ku turere twinshi mu tugize iyo ntara kikaba isoko y'ubukerarugendo n'ibindi bikorwa by'ubucuruzi ariko nanone hakaba ibikorwa by'ubucuruzi bigaragara cyane ku mipaka hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri uyu mwaka wa 2018-2019 hari ibikorwa byinshi kandi binyuranye byigaragaje muri iyi ntara bituruka ku misoro mu rwego rw'ubuzima hari ibigo nderabuzima twubatse hari za poste de sante ariko hari n'ibikorwa remezo birimo imihanda hari amazi meza hari amashanyarazi amasoko yambukiranye imipaka mu turere tunyuranye ibyo ni ibikorwa mu by'ukuri imisoro y'igihugu igiramo uruhare abaturage bo mu ntara y'iburengerazuba bazi neza umusoro barawuvuga imyato kubera ibikorwa by'iterambere bibageraho bikabahindurira ubuzima bivuye mu misoro nabo bagira mu ruhare ikiza cy'imisoro rero nuko igenda itugarukira mu iterambere nk'iri ngiri uri kubona nk'ubu bubatse rino soko iyo umuntu yumva akakora n'imisoro agomba kwitanga nta kibazo niryo shema ryanjye nk'umugore njyewe nari ntuye hariya muri yanzu y'imbaho sinigeze ngira metalike none ga mwana wanjye udatanze amafaranga y'umusoro wowe uba uri kwerekeza mu kihe gihugu iri vurira hanini ridufashe ridufatiye byinshi kuko urarwara haba komanywa haba nijoro ugahita kuza bagahita ko bakuvura mu rwego rw'ubukerarugendo iyi ni hoteli yuzuye mu nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rusizi Kivu Marina Bay ifite ibyumba 77 imirimo yo kuyubaka ikaba igeze kuri 86% ikaba yaragiyeho agera kuri miliyari 20 uruhare rw'abikorera ni ntagereranywa mu gutanga umusoro yaba mu bikorwa bitandukanye yaba mu iterambere ry'igihugu imisoro dusora ifite akamaro cyane bikaba bigaragarira hose bitewe n'ibikorwa biri gukorwa inyubako ziri kubakwa kandi zose zikaba zikorerwamo bigaragara yuko business zigenda zaguka abaturage b'intara y'iburengerazuba barashima leta kuko ibagezaho ibyiza byinshi bibahindurira ubuzima kandi byinshi bituruka ku misoro icungwa neza turashimira leta y'ubumwe yadufashe neza ikatugenera shisha kibondo abana bacu kabakura neza ibikuye muri mu misoro y'abanyarwanda dushimira abayitwaka kubera ko bayitwaka kandi bakayicunga neza turashimira nyakubahwa perezida wa repubulika wasizeho kiriya kigo cya Rwanda Revenue Authority tunamushimira yuko yashyizeho umurongo mwiza wo kugira ngo ya mafaranga y'imisoro agaruke mu baturage binyuze no mu bikorwa bya VUP wa muturage wo hasi wo mu cyiciro cya mbere akibonamo bimuha n'akazi nawe akagira ahantu yikura naho yishyira binyuze mu mirimo y'amaboko ya VUP abasore bo mu ntara y'iburengerazuba nabo gushimwa abadasorera igihe bagahwiturwa abakora magendu bo nabo kwamagana uko basora niko igihugu nanone gikora byinshi gikorera abanyarwanda byinshi n'abatuye u Rwanda bituma nanone gushora imari no gutera imbere bikomeza byiyongera turabasaba rero ko bakomeza bagatanga umusoro uko bikwiye bakaba basora nyine nkuko twe yabyemeje ntibabasoreshwa ibyo ngibyo ndumva ari cyo twakomeza kubashishikariza ushirwa amagere nabwo butaracika buno rero kuduho dushyiramo ingufu kugira ngo bucike kuko kubera ko ababukora baca intege ubushobozi bw'igihugu ntitwashidikanya ko imisoro ari isoko y'iterambere kuko iyihurijwe hamwe ikoreshwa mu bikorwa by'iterambere rusange maze buri wese ku rwego rwe akirya icyara kubw'ishema atewe no kuba yaragize uruhare mu gutanga umusoro.